BTC Film School. Ni ai BTC Film School. Vime zivitu se nini product nchasha ya aban boys vime zivitu ju? IBTC, first of all, na kukui yeko jecho sabari umukarano mwere. Yup. Uviona umukarano mwere. So, IBTC rero ni chigo jikome ya hana mjihugu. Jikora ibintu bya nishuri kwa yes nishuri gigisha abantu cyangwa se gifasha urubyiruko gifasha umuntu wese ubifite ubushobozi ufite impano hari uburyo iyo wiyumvamo impano ukaburaho ushobora kugira amahugurwa cyangwa ushobora kubyigira bikugora so IBTC kuri jewe na amateka menshi kuko nayigezemo hari ikintu niyumvamo nagiye ofete ngiye kumva ko kubaza mbibona buri gihe ndavuga nyuma yo guhura n'abayobozi bacyo b'icyo kigo bakanganiriza nkumva icyo nshaka nshobora kukibonera igisubizo niyo mpamvu ubona nambaye ino ngofero so IBTC rero ni ikigo kuri jyewe nashishikariza buri muntu wese wiyumvamo impano yo gukora filime yumvamo gukora ama videography editing graphic design cyangwa se kuba uzi gufata amashusho so kuri jewe rero yeah nicyo nagiye cyane urebye ariko jewe nagiye nshaka film making yeah yes tujye ushaka film making kana ko ndirimo masomo urimo rahakurikirana nshaka no umubwiye itandukanye riri hagati ya Humble Jizzo mbere kugana IBTC na Humble Jizzo uyu munsi muri film making we na mu video shooting mwaragendaga abantu bakaba shooting ariko utazi ngo birava birajya he wewe ukamenya uburyo yifunga nk'umuhanzi ariko se technical noneho ma technique ajyanye no gufata ama video editing utandukanye he na Humble wa mbere ya jewe nshobora uramutse ugeze muri IBTC nibwo umenya ko hari ibintu byinshi wari ukeneye kumenya utaruzi especially iyo uba muri industry nk'iyi yacu ibamo gufata amashusho ibamo sound ibamo script writing kuko uyu uririmba warize nk'ibi bintu bya filmmaking cyangwa script writing cyangwa composition and framing hari uburyo ushobora nko guhanga nk'indirimbo urimo nayirebera script cyangwa urimo nareba kuri tero uko uzabikora ukavuga uti iki gitero nshyizemo gutya ushobora kuzajya muri script yanjye nacyo bigahura kuko akenshi iyo umuntu ari nko kuririmba hari uburyo uririmba ati umukobwa araza cyangwa se runaka araza icyo gihe nawe ushobora no kumuha ayandi mayide ikindi rero njya ngira ibintu by'ibitekerezo ku buryo in the future nayo mpamvu ndi kubyiga mba numva mfite nk'ibitekerezo ariko nkashaka ko ibyo bitekerezo biba visuel cyangwa biba vision so nta bundi rero wabikora usibye kuba ufite izo techniques cyangwa se nubwo n'izo skills zo kuba ushobora kubifirima then ukabihereza abantu ushaka kubihereza hari akantu ngiye numva ugeze gukomozaho umuntu muri filmmaking ndashaka gusobanura n'abandi batazi ibya filmmaking hari utuntu bishe wigisha ngo twakatawe utwo ngutwa ya ni terime nyinshi ziba zirimo ariko navuga ko sorry navuga ko when it comes to filmmaking hari terime tekinike nyinshi ziba zihari yep katawe rero ni igihe bashobora kuba bari kudufilima nk'ubu ngubu bagashobora kuba bagafata nk'iriya nzu cyangwa bagafata kandi kantu kari ku ruhande rwacu ni uburyo bwo kugira ngo ushyiremo nk'indi shot umuntu hari uburyo umuntu aba ari focused akaba bored ukagira nka cutaway ukazana nka kandi kantu kari interesting akanyoni kagurutse cyangwa inzu iri hafi aho cyangwa ku rukweto rwa runaka ariko ku rukweto uba ukiri kuri subject so biba ngombwa ko ishobora kuba nka object iri ku ruhande yandikaba wayizana
Well, numvale sa cyane ujyanye na filmmaking ari kimwe mu nagenda usanga usobanukirwa kurusha uko byaba bimeze. Hari kintu rero kumubaje ati mbona ari ibintu abantu bakwiye bakwiriye kuba bajya kwiga cyane cyane noneho nk'abantu muri industry ya music ni ibintu bagomba gukenera cyane kugira ngo ubashe kumenya uburyo ukora script. Reka tugaruke kuri script gatoya cyane. Uburyo upanga script yawe mbere yuko ujya kwiga wasanze ari itandukaniro n'uburyo script ugomba kubipanze. Wasanze bimeze bite? Script ugira uburyo uyipanga kuri jyewe ntago butandukanye cyane. Ariko akenshi hari uburyo iyo ubwiye umuntu ngo ntago abantu bamenya byose. Hari umuntu ubushinzwe gushaka gukora script y'indirimbo undi naga filime. Ariko kuri jyewe iyo uzi script byoroherera ntuza producer cyangwa se sorry, use scripti ushobora gufatanya na producer kugira ku making a good script bitewe n'icyo ukora ko niwe wakoze indirimbo cyangwa se niwe wagize igitekerezo niba ari filime runaka uba ubibona uko bimeze then ugasanga n'umwe expert akagufasha iyo wabyize rero na numu photographer cyangwa umu videographer ushobora kumuhereza script yanditse ukamubwira ibyo ushaka nibo mubwira uti genda aza gushaka medium shots ndaza gukenera ama close up menshi ndaza ofete ku buryo umubwira uti bitewe n'ikintu ndi gukora ndabishaka gutya icyo gihe rero umuhereza ikintu cyuzuye bityo bikamworohereza kandi nawe wajya kubona product ukabona product ushaka warukenera well ni gihe kingana iki umaze muri IBTC ese arabije kingana iki ngusoza amasomo yawe navuga ko ngiye kumara amezi abiri. Usually ni course itwara like iyo ndi kwiga ni course itwara 3 months cyangwa se amezi atatu ariko navuga ko nta gihombo. Usually tugira akazi kenshi nanjye ubwanjye mba ndi busy ariko amasaha abiri ndi yaranja nkaboneka ayo masaha abiri nkakurikirana isomo kandi kuva ntangiye sindasiba. Naje gusanga intwaro ya mbere yo kugira ngo umenye bino bintu nuko step by step utagomba kugira ikintu